Umva nimba hari amatsiko. Basi se ni mwiza? Ahubwo se wazatumye? Ni mwiza? Wazamutumiye akaza, ni ukuri nta kibazo. Ni mwiza? Ariko reka nkubaze, iyo ubona imyaka mfite ari ubwa mbere ngiye mu rukundo, nta nubwo uhita ubyumva neza, we nta nubwo ubikurura ngo ubyumve. Nimba hari amatsiko. Ibaza umuhungu mu buzima bwanjye n'uwagerageza kugira gutya. Noneho ukuntu uba Njye nawe. washyushye. Twaha. Reka nongere nkwifurize ibihe byiza wowe dukurikiranye umunsi ku munsi, mu gatanu ku kandi, isaha ku yindi. Turagarutse rero kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba. By'umwihariko tugiye kurebera hamwe iyo byaranze iyi filime yacu Inzira y'Umusaraba. Murabona rero ahantu ageze, turabona ko murimo benshi barimo baravuga ngo filime isubiye inyuma, ariko ndabona ngewe itasubiye inyuma, ahubwo igiye gusobanuka. Kuva ubwo ntuzagarutse atwite, ariko murabona ko noneho atari wa muntu uhangayikishije Cyusa, bivuze ngo ashobora kuba adashaka ubufasha bwinshi kuri Cyusa, ishobora no kutazamuhangayikisha. Uyu munsi rero turabona Rugema yabageze amubaza, wagira ngo neza neza arabizi ko ari we wishe ababyeyi be, abivuga neza ku buryo wagira ngo ni we arimushinja neza nyine, ku buryo ugira ngo ni we wabishe. Cyangwa se buriya Rwogeza hari ibanga afite ra, hano niba afite impamvu avuga kuriya, akavuga ati ndabizi ko areba niciye umubyeyi. Kuko ukuntu arimo kumubaza urabona ko rwose harimo ikintu. Nanone rero kandi dore aho turi aha ngaha rwose, urabona ko ibi bintu bikomeje kugenda bigana ahandi hantu ku rundi rwego natwe tutazi uko biri burangire. Rero reka mbabwira ngo iyi filime ntago iheze, nkuko Abarundi bajya bavuga, ntago iheze, ahubwo iyi filime irimo gusobanuka. Abantu bafite ubwoba ko iheze, musubize amerwe mu isaho rwose, nta hantu igiye kuba yajya, irahari, irahari rwose, ahubwo muze mumfashe turebe, hanyuma tuvuge ese noneho biraza kuba byagenda bite Rwogeza na Cyusa. Ese noneho baraza kuba bacana uwaka? No, ntabwo ari ya. Namara kumenya ko ntuzayagarutse, ese ubundi ko Rwogeza atari yamenya ko ntuzayagarutse, nagaruka biracura iki? Rwogeza namenya ko ntuzayagarutse kubavangira koko biragenda bite? Utanga ibitekerezo aho hasi, kandi jya muri comment utange igitekerezo, umbwire uko nawe urimo kubyumva, nimba ariko nawe urimo kubibona, hanyuma tugumye twigumanire kuri filime yacu irimo kugenda iryoha. Icyo nababwira cyo ntimuyireke, ntimuyireke rwose, kuko irimo kugenda isobanuka, no kugenda isobanuka rwose pe. Naho mu minsi y'imbere turamenya uko biri bugende. Ntabwo filime yacu irimo guta umurongo. Kangira nkwibutsa ko ushobora gukora subscribers, kandi ushobora no gukanda like na share, ugasangiza inshuti zawe ibyo tuba twaganiriye ahangaha. Turabona desi Sylvie yishimiranye n'inshuti ye, ntabwo azi ko yego, ntabwo arababwira ko yabatwaye umugabo, ntarababwira ko byabaye bibi, ntarababwira ko ari gusa umunsi ntuzamenya ko yamutwaye umugabo. Sinzi aho ukuntu azabyitwaramo, sinzi ngo uyu mwana w'umukobwa bizagenda bite mu by'ukuri, kubera ko bisa nkaho Kanyana nawe akunda umusaza wa Iribagiza pe, kandi biragaragara ko nawe rwose amukunda. Rero ntabwo nzi ngo hazacura iki nyuma yaho, kuko urebye akenshi na kenshi uba ubona ko nta kintu aramubwira, mbega ni ukureba umunsi uko bizagenda icyo gihe. Naho ubundi rwose filime yacu yo ni uburyohe, rwose. Ikintu nababwira, turakomeza tuyirebe. Rwose nta we kora subscribers, hanyuma nawe uze umbwire uko ubyumva muri comment. Ndahari rwose, turagumya tugenda tubiganiraho, tureba ese dukora iki, ese Iribagiza bigenze bitya, amaherezo bizagenda bitoba amagana. Yego, ndaje reka ndebe neza. Hanyuma rero iyi filime yacu hariho uburyo ukuntu twebwe twicarira tukaganira, tukavuga ngo reka tuganirire ibyo twabonye muri ino filime, aba ari nabyo tuba turimo gukora ahangaha gutya aka kanya. Wowe icyo usabwa ni ukuza ugatanga ibitekerezo, hanyuma tukabana muri uwo mujyo wacu. Hanyuma rero iyi filime no kugenda ihinduka, urabona ko Iribagiza muri ino minsi arishimiwe cyane, arishimiwe cyane kubera ko noneho ntabwo akirimo kugaragaza agati, ntabwo akirimo kugaragazwa agati nk'uko mbere byari bimeze. Bivuze ngo noneho muri iyi minsi ameze neza cyane, hasigaye kumenya intambara za Kanyana na Noza na Sylvie uko bigomba kugenda, dore ko Sylvie amaze kubona igisubizo cye. Maze kuba yahabwa igisubizo cye, hanyuma dusubije Kanyana ngo bo barabifata bate, barabifata gute rwose. Hanyuma rero mbibutsa ko mbashimira ko tumaze kubana muri aya masaha cyangwa se iyi minota. Reka mbabwira ngo ibiganiro byacu nahagaruka, reka mbabwira ngo kora subscribers aho hasi kuri channel ya Diva Films, tukomeza twibanire kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi ushobora kuyitugezaho rwose nta kibazo. Hanyuma kandi ndababwira mbabwire ngo reka mbabwire ngo iyi filime yacu Inzira y'Umusaraba nakagaruka, kuko buri munsi muri ino minsi tumeze neza kubera akazi kenshi, ariko muri ino minsi ndaje nongere nyibagezeho nk'uko bisanzwe, ndaje nongere nyibagezeho. So rero ndabashimiye, reka mu kanya nze ngaruke mbabwira nuko bimeze.